Ibyo babisize mu rugo. Wowe uri kwisanzura ku byishimo byanjye bimeze bityo. Ni iby'aba Ndavuze n'iwacu wabaye. Mva namu agiye kunywa kanore hano muri Inesikona mu mitema gutya mu mitema. Beti! Beti we! Hey, Cyangwa yashyira kuri konti. Gahanga umwaka Knowless wa turamanukana. Naho kwa kantu turamanukana. Twagiye. Nzovu afashe serviette azishyize mu mufuka. Nzovu, ziriya serviette ugiye kuzigira ute? Urabona mwebwe serviette abenshi mumenye kuzanagura ku nzoga zanyu, ariko njye serviette urabona turi mu gihe cya summer. Summer yaje hakaza utujojoba. Nshobora kurwara agacurane cyangwa inkorora, ntabwo cyangwa nkipfu. Nzovu, serviette uzijyana muri toilette ugiye kubeshya abantu. Urambeshye. Nzovu, uzijyana muri toilette. Ntabwo yajyanamo amazi. Ntabwo ujya wiheha. Ugasanga banyitubari baranyigagwiye. Mbese Nzovu, ntabwo mbese ukoresha iki muri toilette? Yewe, hari papier de toilette. Ego, nizo ukoresha? Izi bazita serviette na papier de toilette. Bitandukaniye he? Bitandukanye, ibaze noneho papier de toilette, serviette. Yego, ni igifaransa kandi. Ni igifaransa, si cyo nize se. Papier de toilette bivuga iki se? Papier de toilette ni igipapuro bakoresha bakora isuku yo ugiye muri toilette. Bakagikuburishamo se? Eh? Bakagikuburishamo. Ndabizi, umeze nk'aba bakiga bibonye ku Gikongoro. Umukiga yavuye izo za Nyaruguru, ageze iwacu mu Nduga, none ageze ajya kwituma mu ishyamba, none yitumye ashaka gufata ibyatsi gutya. Eka yanagwe. Isusu. Ngo aka katsi k'induga ngo karimo kumbaba mu kibuno. Ntabwo se wigeze ukoresha ibyatsi uri mu gisambu? Yewe. No. Ahubwo mbonereho Nzovu. kubwira abantu bagira umwanda, bajya no mu matuwarete bakikura ku bikuta, biriya ni umwanda. Yakamwana yaravuze ngo ujyana ngo serviette. Yakamwana yavuze ko ujyana serviette muri toilette. Mama pasi wabivuze wowe? No, rugagi kandi ngo zaranuriye ngo zaraheze. Barya ni ibi byitwa ngo kimwana. Papier Ngo hygiénique. byahenze, ariko Nzovu wagenda abyurira imifuka ukagenda amadolari 2. Abyuje asa Nzovu ujya ubitwara, ariko Nzovu muriho muramusebye. Nanjye iyo tugeze mpita mbona agize gutya. Ariko Nzovu ngo Nzovu watomboye. Ugira utya. Nzovu None uburyo ukazinga neza, menya ko kumenya n'ikibuno cyawe ko ubanza uko warangiza. Nzovu. Ati mu ntebe nzizi turi kuzava muri etaje sanseri y'amazi. Yamunaniye kuyigiramo. Sanseri bayigiyemo yanga kugenda. Cyangwa muze mudufashe. Muze mudufashe. Mama papa urasunikira ikibuno. Urasunika, sunika. Mama papa muze musunikire. Ibyo babisize mu rugo. Wowe uri kwisanzura ku byishimo byanjye bimeze bityo. Ni iby'aba Ndavuze n'iwacu wabaye. Muhaye ikaze kuri Voice Official 250. Gahanga umwaka Knowless wa turamanukana. Naho kwa kantu turamanukana. Mva namu agiye kunywa kanore hano muri Inesikona mu mitema gutya mu mitema. Beti! Beti we! Hey, Cyangwa yashyira kuri konti. Twagiye. Nzovu afashe serviette azishyize mu mufuka. Nzovu, ziriya serviette ugiye kuzigira ute? Urabona mwebwe serviette abenshi mumenye kuzanagura ku nzoga zanyu, ariko njye serviette urabona turi mu gihe cya summer. Summer yaje hakaza utujojoba. Nshobora kurwara agacurane cyangwa inkorora. Ntabwo cyane hepfo. Nzovu, serviette uzijyana muri toilette ujye kubeshya abantu. Urambeshye. Nzovu uzijyana muri toilette. Ntabwo yajyanamo amazi. Ntabwo ujya wiheha. Ugasanga abanyitubari baranyugaguye. Mbese Nzovu ntabwo nese ukoresha iki muri toilette? Yewe. Hari papier de toilette. Yego. Nizo ukoresha? Izi bazita serviette na papier de toilette. Bitandukaniye he? Bitandukaniye, ibaze noneho papier de toilette, serviette. Yego. Ni igifaransa kandi. Igifaransa si cyo nize. Papier de toilette bivuga iki? Papier de toilette ni igipapuro bakoresha bakora isuku ugiye muri toilette. Yego. Bakagikuburishamo se? Bakagikuburishamo. Ndabizi umeze nk'aba bakiga bibonye ku Gikongoro, umukiga yavuye izo za Nyaruguru ageze iwacu mu Nduga, none ageze ajya kwituma mu ishyamba, none yitumye ashaka gufata ibyatsi gutya yanaguye ngo aka katsi k'induga ngo karimo kumba mu kibuno. Ntabwo se wigeze ukoresha ibyatsi uri mu gisambu? Yewe. No. Ahubwo mbonereho kubwira abantu bagira umwanda bajya no mu matuwarete bakikura ku bikuta, biriya ni umwanda. Yakamwana yaravuze ngo ujyana ngo serviette. Yakamwana yavuze ko ujyana serviette muri toilette. Mama pasi wabivuze wowe? No, kandi ngo zaranuriye zaraheze. Barya ni ibyo twago kimwana. Papier hygiénique. Ngo ariko Nzovu wagenda abyuruje imifuka ukajyana amadolari. Abyuruje? Asa Nzovu ujya ubitwara. Ariko Nzovu murimo muramusebye. Nanjye aho tugeze mpita mbona agize gutya. Ariko Nzovu ngo Nzovu watomboye. Nzovu none uburyo ukazinga neza. Menya ko kumenya n'ikibuno cyawe ko kiri. Ubanza uko. Nzovu. Wowe ukwisanzura ku byishimo byanjye. Ni iby'abakire. Ibyo babisize mu rugo. Ati mu ntebe nzizi ziri kuzaba muri etaje sanseri y'amazi. Nyamara kwigira mu. Sanseri bagiye bayanga kugenda. Cyangwa uze mudufashe. Muze mudufashe. Mama bakura dusunikire. Muze musunikire. Kandi turi inshuti. Yizingira aho ngaho. Rero kuva mu bandi. Abandi batutukaga. Ese umuntu wanone. Okay. Bamwita Pepe Kare. Ngiye kuryama nduhuke. Patrick. Yo. Bamwita Pepe Kare. Bamwita Pepe Kare Mr. Elefante. Wakoresheje nyamabondo. Nyamabondo se umuzamufashe ikiganza ntabwo duhura ntabwo. Oya ntabwo mwahura. Nyamabondo mwapfuye iki? Ntabwo mwahura. Nta n'umuntu nkora amara zirafana. Ibiki? Hariya yacisha akaboko mu hagati. Hagati y'amaguru nyine imeze zirafana. Twari yaduhaye nzatwita mu nzu. Imyenda nzayireka n'agakingira. Nyamabondo arimo kwigira kwa Tazana. Ngo afite kamera ko akora imaze umuntu ngo wibase Safi ananuza na Fisi ejo bakoze ikiganiro bamwibase, ariko njye buriya sinshobora kwibasira cyane umuntu bamwibasiye cyane no kumwubakira izina uramureka. Nzovu asigaye azi ubwenge cyane. Bamwita Pepe Kare eke dore mu ntuza ziwe muri hudu ziwe hano niwe uhayoboye. Hano ni muri Empire. Reka mvugishe Mutoni ari dore ko bavuze moto arengo tumujyane. Amamagara Ivete wampaye indangamuntu ye nyifatire. Abagore nayiguze noneho naguze imodoka ari mu Banyagikongoro. Abanyagikongoro baragowe. Siko yanyimye inzira hano. Narezwe ndayihaciye. Muri kuba wowe. Muri kuba. Nabibonye. Subira inyuma. Uretse gato. Aragenda. Komeza gutyo. Aragenda nyine. Komeza. Kirasaza imodoka aragenda. Bagiye ko ntabwo inzoga. Aragira ngo yereke umugore we ko azi imodoka. Abashaka guhita gukompirima umuntu madamu. Hano mutanga sosiyete bitatu komoze. Hano ni mu Gashyekero muri butu za Ntuzi. Ariko Nzovu yaranakize bitandatu bya buri munsi. Ibiti. Hoteli ry'inani ku kwezi. Patiri uzi ko nawe umunyamakuru utapfa kuyabona. Nayakura he? 6 ku munsi ubwo urumva ni 180,000 ku kwezi. Nani ya seke samba. Ari mwirwa muducuruza. Ariko Nzovu. Ariko uzi ko hari igihe umuntu aguha amafaranga ntanayakuremo Nzovu. Nzovu bagiye gufungura channel yitwa. Imbago ni Nzovu nande. Na Nyiramenyo. Nigo Nzovu. Nzafunguza tubicana yanjye kuti cyane. Ngo ni ye peke yake. Nzovu. No mumotari kuki utamukomeye amashyi. Ucishije imodoka yawe. Umumotari wo ku Gikongoro. Umumotari Kiroso. Kandi Nzovu ntabwo ukibuka ibanga. Ntabwo ubizi siko. Ariko wayihacishije utari umumotari. Rya zina ryanjye ntuzongeye kubivuga mu ntuzi. Patiri Nzovu yajyaga yibaserereza. Pascal. Bajyanye iwacu. Hari n'irindi zina banyita. Yo mu cyaro. Noneho Nzovu nayo akaba akajya bagira ngo ngo runaka. Bakaba ari byo bakwita. Rya kera. Yitwa Ngeze. Ngeze. Sha Nzovu uri umugome ko nawe baba we. Oui chérie. Wumva nyine. Aho ngaho ugiye kunsanga. Wowe fata moto igukomezanye mugeze ahantu bita hano hano tugiye bahita ngo iki? Ka kabari ko hirya gataje se. Hepfo y'agataje kwa Faranswa. Enesiko nturareba. Enesiko na. Waziyamamaje ukaba umuyobozi twakoresha mu Gashyekero dore isoko ryo mu Gashyekero. Samagaye indangamirwa. Dore isoko ryo mu Gashyekero. Urimo gupima sida. Yakamwana shamaga twipimisha. Twagiye kwipimisha. Nzovu ujye kwipimisha. Sha Nzovu. Udahita ungwa mu maboko kano kanya kubera ubwoba. Nushaka umva uzafata imiti turawipimisha. Ariko njyewe nakwipimisha ntabwo. Patiri, ahantu nigeze kujyana na Nzovu i Musanze barampima. Nzovu sinde muzima. Kuri Nzovu ntukaryoshye. Washize amezi ane wowe urayanduye nyuma. Kandi babemera kwipimisha amezi 3 buri gihe. Wa mugani. Ubwo yarengejeho kuva. Ngo bivuze ngo deje ubu yararangiye deregiti. Ahubwo sida mama wa papa ni ikigugu. Ntabwo mbihakana. Nkanga mutabyemera. Yesi mbihakana ko nyifite. Bo bigira abantu bazima kumbi babaye. Barimo na Kiroso. Abagira ngo imeze gute muva petit frère. Ni ikiganiro. Kuki mwasanganye? Amapa uremera ko ifite iki? Ariko nena gucanga ikiganiro. Tugeze ku 20,000 cyangwa 15. Kumenya bakiya banjye baranayanyimye burundu. Ngo nayo ngayo uzamuhamagare kuwa gatatu tutabe tuvuganye. Ariko rata Nzovu. Icyo mbakunda. Ese reba ukoze ikiganiro muri 2020 muri 2021. 2021 ukorera 10. Ugeze 2005 bakiguye 10,000. Ubwo wazatera imbere gute ko? Cyane banayaguye. Aro? Ndakubwiye ikiganiro tugeze ni 20,000 30 wantegeye aho mva nkagusanga aho uri na tike imvana aho uri ikanyuza mu rugo 20,000. Ariko Enda waba uri ukiri hasi ugifashwa 15,000. Ugifashwa. Nzovu wemera gushyiramo miliyoni? Nugitangira. Ngo iyo ugifashwa ni inote. 15,000. Kumara wuzuye imodoka kwa Nzovu. Ye, wuzuye. Weekend irikoze se. Wuzuye. Turaparika ari twebwe. Nta gishaka. Baza kunkuba mani. Aza kugira umuntu uzo wakankuza. Oya ntakuza. Tarasohoka utamureba. Uraparika. Bayime.